Gakumae Gakuwa Gakumae Gakuwa Gakumae Gakuwa Gakumae Gakuwa Pe Gakuwa we Iyo ruswa ireche Pe Gakuwa we Iyo ruswa irwanye Pe Gakuwa we Iyo ruswa ibagirwe Muka Kalisa. Karam. Bino hano. Nabitobye mu jambo mwiza. Ah, mwicare. Rero ndashaka yuko ugenda ukajya mu muryango wanyu, sibyo? Ukandeberamo abantu dushobora kuba twatumira, urangize ukankora liste yabo. Apurungizi akira karam nawe simbi ndebera muri izi nuzu ndebera yaba nziza twazakoresha rwose bihitemo nuzi tuzabatumira mu rubanza iki ariko nani ukijijije ubwo ntabwo ugiye urimo kubibona koko ko umukobwa wacu bari hafi kuza kumusaba Ukusi byo ni simbi yarabyemeye ko akomeje gahunda koko. Papa ngende ngira ngo menyeshe kibyo ni ntabyo nzemera. Keretse niba ufite undi mukobwa ushaka gushyingira utari njye we simbi. Ariko ndo bakobwa ugira ubwenge. Ndakubaza. Ugira ubwenge? Ugira no kuba munyikaragaho, unyikaragaho. Urange nubura cyakunda musonera. Kare nkuka kadafite ahantu kikora. Wenda kwereka umuhungu Jean de Dieu, umuhungu ufatika, umuhungu ufite amafaranga. Umuhungu ufite inzu, umuhungu ufite imodoka, ndetse n'ibindi byose. Wewe warangiza ukajya kuri karaho ukajya gutaha mu kazi k'ikigoyi ntazokana anakigira. Erega papa, nubwo musonera adafite ubwo butunzi bwose uvuga n'ibyo bintu ariko afite umutima mwiza kandi umwunda. Uramutse ugiye kuburara, uri gukunda ushaka gusanga ukarurya. Cyangwa urwango uri kote nkaryambara wowe. Ndakwase ngasubiza. Papa rero ngiye ibyo bintu rwose ntabyo ndimo nta nibyo nshaka kujyamo ahubwo nimukomeza kunzana muri ibi bintu muri kunzanamo by'ibibazo nzabata muri urugo nigendere cyangwa njye kwiyonga byose bigira inzira Oya kareka kagende n'ubundi kareka kagende n'umuri gusanga aho gahuguka ako gatindi n'ubu ntacyo bitandukanye no kwiyahura uri kumva wa mukobwa genera kwibyariye ndakorera ndagukuza ntagare wa mbyaye uri kumva ntago wambere igihombo uko ngiye n'icyo ndemere ntago nabyemera n'ubwo ntago nabyemera abena gatoya uri kumva cyo mbere igihombo nta soni ndavuga nawe ukavuga urabonerara sozuguro Ndabumva ngwamagangira umubwire ku rwego rw'umuvunyi rufite gahunda yo kuzakurikirana ibibazo mu karere kanyu n'ikibazo cyanyu kirimo ngo bizangombwa ko abakozi mu rwego rw'umuvunyi baza mu kagari kanyu babonane n'ubuyobozi bavugane ku kibazo cyanyu yewe ni ukuri turabyishimiye pe urabona nizere ko mugiye kuza rwose mukaturenganura turi kuvugana n'inzego bireba hanyuma nawe ugerageze uzamenyesha abaturage bose barebwa na kiriya kibazo bazahe bahari kuri uwo munsi Oya nzababwira rwose bose nta kibazo.
Sisi, amakuru kutaruherutse kuza kunganiriza. Ni meza Jojo, ugira se mu mwanya no babambanye umwanya. Dore n'ubu nuko narinyuze aha ngaha kuko amafuta yangiye kwisiga yashize. Ndavuga nirekanyura aha ngaha ndabuko nayafata. None se nguha yayo. Ahubwo se Jojo, reka mbanze nkubaze. Ubu ngubu none nako nta mafaranga mfite. Wayankopa nazamara kugurisha inyanya zanjye nkaya guha nukuri mbabarira nashiriwe. Chase urabizi ko ntacyo nakwima pe uri inshuti yanjye kandi cyane. Ahubwo se ndibutse uherukana na Musonera. Mu minsi ishize nigeze kumubona anyura aha ngaha na Mukantabana. Gusha abagabo n'abana babi. Njojo Musonera turaherukana twaraganiriye cyane. Ubu ngubu nta kibazo dufitanye. Urukundo rwacu rwasubiye nk'uko rwari rumeze imbere. Ubu ngubu nta kibazo dufitanye pe. Wasanze bimeze bite? Nyine Musonera na Mukantabana bakunda kuba bari kumwe cyane. Ariko impamvu ni uko hari ikibazo cyo ku kazi kabo bari gukurikirana cy'umuntu wabambuye. Rero Musonera wanjye ntabwo ari muri abo bagabo babivuga. Ariko se ukwiye kumenya ubwenge. Gusa ukuntu Jean de Dieu agukunda yirirwa kuririmba hano hanze hose agutaka. None se Jojo wabuka ko uragira ngo ngire abakunzi babiri. Uherwa ugomba guhitamo neza. Erega Jean de Dieu ni umukire. Ubu se mukundana bakabuza kwikopesha amavuta abuze nawe kwishyura. None se Jojo kwikopesha si ibintu bisanzwe. None se reka nkubaze. Ubu ni wowe wanze kwisiga amavuta meza y'igiciro ngo ureke utwo twagikotore. Cyangwa niwe wanze kwitera parufe zihumura neza ra. Ntabwo Jojo uzi neza neza ko mbereye nka papa. Neza neza. Ubu koko mwananira gutandukanya urukundo nyarukundo n'urukundo rw'ibintu. Ese urukundo rutagira ibintu n'urukundo nyabake. Nuko ye. Gira unyihera aya mavuta nigendere. Hanyuma Jean de Dieu niwe umufitiye impuhwe nawe uri umukobwa mwiza uzagenda umusange mu bane. Umubere umugore. Shahise. Icyakubwira. Alo bwana mkubwa. Gakuba umva mubwire. Ntugire ikibazo muyobo. Ubu hari narindi kurya umureti ariko ndahitaza kugura kuri ya gahunda. Rwose ntugire ikibazo ntabwo nakurya kandi uba wankoreye akazi kenshi. Sisiga usenye nari kuvuga ibyo uvuga n'ibiki. Muyobo rwose ntugire impungenge pe. Rwose ndakureba nuko natinze kuri banki ariko nyine ndaza kukura nkuzanire wa muti w'ikaramu yawe. Mukanye nk'ako guhumbya ubungezo hano ku kagari. Muyobo rwose ntugire ikibazo pe. Nuko natinze muri banki ariko ubundi rwose ndaza kuza gukora kuri ya gahunda nyine ndarara nkurebye pe kandi tunasangire n'igisiga. Ariko uguzi ko turi mu mazi abira wa mugabo none nabo ngo ndaje ngo nkurebe ngo nkuzane nkunzane nsunzane ibiki kandi izo gahunda ntuzongere kuzivugira kuri telefoni. None se bigenze bite muyobo? Ariko uguzi ko ejo abakozi b'urwego rw'umuvunyi bazaza hano kandi kimwe mu bibazo bazaba baje gukemura ari icyo kwarenganyije abakozi bawe. Ariko se nk'abo banyagwa bo gatsinkura nyagasani baba bageze ku muvunyi gute koko? Vayo yewe va muri ayo ngayo vayo ute bukagira vuba. Ari nka data.
Gajojo, mbwira impamvu ituma utinda kuma amakuru ya Isimbi. Ngiye kuguhamagara ariko ngize amahirwe urizana. Gusa si meza pe. Reka. Byagenze gute se? Umukobwa yasubiranye na Sheriwe. Noneho urukundo rwabo nibwo rugeze aho rushyushye. Usko yambwiye ngo akunda umutima nago akunda ifaranga. Ye? Aye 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 aye. Ariko zina ikindi Jojo. Ubundi nje nta mukobwa ujunanira. Nimbi faranga ryanze. Ndakwereka undi mupango. Kandi ndabizara gwa muto. Kaumbwira. Ndashaka hoteli nziza mu mujyi. Sibyo? Uho zamushuke. Muzane yo nk'abantu bagiye gufata ibyo kurya n'ibyo kunywa. Sibyo? Nzaba nakodesheje icyumba cyiza. Mu gihe gituzamushuka icyo cyumba mu kijyanemo. Nanjye mukanya gato mpabasanga. Nawe mukandi kanya ushaka impamvu itunguranye itumiha uvaho ngaho byihuse. Ndakurahiye ninsigarana na Isimbi mu cyumba. Akagenda n'Isaidi. Mba nkuroguzangaye. Umva, wibitekerezaho cyane ngo wistresse mu mutwe, sibyo? Ndabizi neza ko iyo umukobwa aryamanye nawe rimwe. Ibinda zaguma kwirukanka ni ibintu bisanzwe. Shonto dibiragoye ku Isimbi yanyemera ko tujyana muri hoteli mu mujyi. Ahubwo ikintu kiza gishoboka. Reka ngiye nzamutumira ziwanjye muri ghetto aze kunsura. Noneho we uzuha musanga. Nurangiza ibyo byose uri kumbwira abariho bibera. Ariko ndakurahiye Isimbi ntiyakwemera ko tuva muri iki cyaro ngo tugende mu mujyi muri hoteli cyane ko azi n'ubushobozi bwanjye ko bungana. Ako kano niko Jojo. Ako kano niko. Ahubwo reka nzamubeshye ko nagize anniversaire. Yego. Ubundi muhamagare mubwira azamfasha kwitegura. Eh ahubwo. Wowe niwe stresse sibyo? Wowe ahubwo nyine bigende gutyo genda ubitekerezeho sibyo? Unkorere imibare yose, bije yose y'ikintu cyose bizasaba. Nurangiza urenzo n'agahimbaza musiki. Hanyuma urenga umukobwa ndamukoraho rika. Yee. Alo muntu wanjye gakuba bite? Alo. Giti. Ibintu bimeze nabi pe tabara n'ukuri. Ibintu bimeze nabi? Byakomeye rwose ari bukuntu bantabara. Yanzu ise yahirimye mu mwanywa. Sibyo ngibyo yewe. Ubu ngubu tuvugana. Abakozi b'ubwego rw'umuvunyi bagiye kuzana ku kagari ngo kureba ngo kibazo ngo cy'abakozi ngo ntishyuye. Ubwo urumva ntari mu mazi koko giti? Umuvunyi. Yego yewe. Rwose gerageza utabare rwose ibintu bimeze nabi. Umva rero nkubwire. Gako. Wowe gerageza noneho utangira ukurikirane movement zose z'abaturage. Unumve nibyo bavuga kugira ngo tumenye ese bo bafite imigambi iki. Ese umuvunya amutse ajaho cyangwa abakozi be bahageze ntago babiriho hamubwo asanga ibintu byose bibaye ikibazo. Hanyuma nanjye reka ngerageze kureba ukuntu nkurikirana amakuru ye yaba abakozi no kumuvunya numve nimba ari cyo namenye. Ni ukuri rwose gerageza urwaneho pe. Mfite ubwoba rwose. Gerageza urwaneho giti. Urumva ubwoba nta kuntu utabugira. Aya. Buriya turangaye nabi. Tukareba nabi ho gatoya isosi yose yahita imenekamo ishishi neza neza. Ariko it's okay reka twihangane tugerageze dukurikirane byose turebe. Wenda mu kanya turahuza amakuru tumenye icyo gukora.
Asha wakomeje kanyihoberera koko. Oya shashari nukuri hano nawe uri kubona ko turi ku karubanda. Ubusagize umuntu tubona gutya twamatanye yagira ngo. Eh ibyo nakazi ke biramurebyo si ari udushinzwe. Aho ubwo mbwira icyamamagariye ngire ntawe papa taza kuntonganya shaho. Shashari reka mubwire rero ngufitiye amakuru meza. Ubuzi ko cya kibazo twari tumaze iminsi dufite ku kazi kigiye gukemuka. Twahamagaye urwego rw'umuvunyi urumva batwemereye kuzaza kudufasha. Wow, shashe nanye ndishimye pe. Mwishimye no kuri. Nibimara gucamo urumva ari amafaranga yacu bakayadusubiza. Nzara kugurira kado urumva yagatangaza. Shashe nanye nzasesagura amafaranga. Ibyo rero reka twe kubipfa. Urabizi ko ikintu mba nshyize imbere ari ukugushimisha no kukunezeza. Umurashari ni ukuri urukundo nkunda rwonyine rurampagije pe. Ntuzirirwe wigora. Shashiri, nanjye ndagukunda cyane cyane ariko. Shamba mbona imbere yacu ari heza, mba mbona ari paradizo mbese. Shashiri, ni ukuri nanjye ndagukunda pe. Sindi za rota tubanye nkabaho mu byishimo ndi kumwe n'umukunzi wanjye. Shashiri, nitubana. Mana we. Nzajya ngukorera utuntu twiza urumva ngutembereza ahantu heza nkugurira utuntu twiza urumva mbese ngufate nk'akabebe ubundi keya nzaguha nizo zizakwicira shashe nanjye nzagutetesha nk'umugabo nkunda nkukunde mbese ku buryo uzajya nkumbura buri kanya mbese ko nibyo gusa nyine koko nta nakantu zampemba koko shiri. Shiri, nzashaka igihembo. Nzakubyarira abana beza, udukobwa n'uduhungu. Ndahiga. Sibye. Ese, sinakubwiye, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Kene wabona ibihatangwa itonesha rihaga ijambo akaziga habugize icyatanga.